Zireba birangira bagize. Ni filimi ziba ziteguranye ubuhanga, ndetse n'abantu bazikina aba ari abantu bafite ubwenge. Zimwe muri filimi abantu benshi bahugiraho bakareba, maze zikazamura amarangamutima ya benshi. Izi ni filimi ziri romantike. Tugiye kurebera hamwe filimi 10 za romantike z'ibihe byose. Nibutse ko uyu channel yitwa Rugezo, kanda subscribe maze ufungure inzogera kugira ngo udacikwa n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku wundi. Nawe wakanze subscribe uri umuntu w'agaciro kuri twe. Reka dutangire twirebera zimwe muri filimi 10 z'ibihe byose ziri romantike, abenshi bakunda kwita filimi z'urukundo. Izi ni filimi z'ibihe byose, abantu benshi bazirebye badashidikanya ko ari filimi nziza zabayeho ibihe byose. Reka twihere ku mwanya wa 10. Ku mwanya wa 10 tuhasanga filimi nziza cyane, filimi yakunzwe n'abantu benshi, A Walk to Remember. Iyi akaba ariyo filimi dusanga ku mwanya wa 10 kuri filimi z'ibihe byose z'urukundo. Ku mwanya wa 9 tuhasanga filimi nziza cyane, I've Got Mail. Iyi akaba ari filimi yakunzwe n'abantu benshi, filimi yaciye ibintu ku isi, ndetse ni filimi yavugishije abantu benshi. Ku mwanya wa 8, The Notebook. Iyi nayo ni imwe muri filimi yakunzwe n'abantu benshi batari bakeya, bitewe n'uburyo abantu bayikinnye neza cyane. Ku mwanya wa 7 turahasanga filimi nziza cyane, City of Angel, umujyi w'abatagatifu. Iyi filimi nayo yavugishije abantu benshi cyane, kuko iteguranye ubuhanga bukomeye cyane. Ku mwanya wa 6 tuhasanga filimi nziza cyane udakwiye gucikwa, niba utanayireba wagakwiye kureba, Mr and Mrs Smith. Mr and Mrs Smith, iyi ni filimi nziza cyane udakwiye gucikwa. Ku mwanya wa 5 tuhasanga filimi nziza cyane, Notting Hill. Ku mwanya wa 4 tuhasanga filimi yitwa Avatar. Ku mwanya wa 3 turahasanga Armageddon. Iyi nayo akaba ari imwe muri filimi zakunzwe n'abantu benshi ku isi. Ku mwanya wa 2 tuhasanga filimi yitwa Pretty Woman. Iyi nayo ikaba ibarwa muri filimi z'ibihe byose z'urukundo zabayeho. Mbere y'uko tureba filimi iri ku mwanya wa 1, fata amasegonda makeya ukande subscribe kugira ngo iki kiganiro kibashe kugera ku bantu benshi. Byaba byiza unakoze share. Reka twirebere filimi iri ku mwanya wa 1. Ku mwanya wa 1 muri filimi z'ibihe byose tuhasanga filimi yitwa Titanic. Iyi akaba ari imwe muri filimi yakunzwe n'abantu benshi batagira ingano, bitewe n'ubuhanga bwinshi buri muri ino filimi. Niba ari filimi wumva tutavuze, wahitwandikira muri comment. Wahamagara Gustave niko nitwa. Ciao ciao, hasta la vista.